bite wowe kunyanduza queen wa bitch we unwari umugabo nkande ngwe bitch cheri bazakubwire bazagusobanura ariko indaya ziragwira koko niko muskedi wabanye ko oh my god muskedi wande cheri bazagusobanurire bazakubwire oh shit oh shit nabo bagucunga abagabo banyu neza mukubwa ngo yarebe twaye Abanga bani babandi baza kudutera umutekano muke mu mudugudu bakazabivuga ngo bango twari barushe bari barushe ntago muzi habe nagata nabivuze umukobwa ni inda ya se so andaye mu maguru karambeshira oya mudugudu nagasambara azukuna afite umugore mwiza umudugudu afite umugore akaje mu nda izi ni inda uretse gatubirangize bino ndabisoza nchako tujyana bino gute bino ndabisoza aho ubukuru bari kumbaza raporo turaganira humura ndagwigisubizo kiza turabikemura humura humura nugira ikibazo mudugudu fata abano bantu Hamagar. Seri komanda muhamagara vuba vuba. Tugurareye butse mukoro. Tareba gute surabona ndi kureba ngo. Ubonye ranka indaya ari. Indaya? Indaya se waje kundara mu maguru. Ariko ndakubwiye nakubwiye uwo ndi uranze bundi. Uri wese nge suzu uwo ndi we. Wabona bamaje mu dugo jaho menya ko muri abayobozi bundi. Kubyo suko ni indaya nziza sha. Niko. Indaya se waje kundara mu maguru. Ariko genda gake twumvikane. Mhm. Humura. Nimba nkubaje kuki? What? Ubwo mwebwe ko nabazi muri bande uravuga ahubwo se urize ngo iki ngo turi bande borinde uno murenge wa nyamirambo sika ringi uyobora sha niko muri siburica sha no muri ramuzi ndamuzi umugabo wanje wiki no mugabo wanje ngapfaga iki ni ushaka kumenya ngapfaga iki ni inda burayabwe ngapfaga iki ni inda burayabwe ni wowe nakwiyamye tazongera kumvuga mu kanwa nani soni gimenye uwo ndiwe tansiyo haguruka sha niko
You will end up in my daughter, that's what I meant, and I really meant what I'm saying. Hey!
Don't let them.